Dore wa mujama man. Ese utambwiye man, bimeze bite? Ese man, waruntuwe kutanambwiye? Eh man, uzi ibintu bonsa zankoreye? Zarankomaguye. Oh. Noneho nyine ni isasu, ni ukujya umuntu yibeta nyine tukavuganira inyuma y'igipangu fo. Mva nkugire inama rero. Bonsa aroroshye, mugurira ifari cyangwa mukubite sensi. Ni ibintu byoroshye, ubundi ukamuryoshya ryoshya, none ukajya winjira yari gutya gutya papa. Ntabirenze. Mwana, Petero agarutse ahangaha shajya kujya kuneza amabuja mwana. Mwana, nzagukoma. Njyewe buriya nanagukoma n'akantu, ariko nkajya nibonera umwana man. Ubundi wowe twumvikane, njye nibonera umwana, hari ibirenze se? Zana ariko mwana, iryo se gake gake mwana Aya ni ay'akantu. Umva se, utazaba Aya ngaya ni neza. ukugira ngo umwana Umva se. nyine ajye asohoka. Ariko iryo se gake gake. Tubonane. Banza umbwire. Ariko Pete, kubona ko iyo rwose witonze ukaba umwana mwiza, umfashe imirimo ya hano. Reba ukuntu twakorofye, twatetse, ko buriya buhungu impamvu reka ntabwo ari ukukwanga kwirirwa mbwirukankana mbugira ubuhe, uri umukobwa ufashanye n'imirimo, akarangwa no gukora isuku mu rugo, maze ubundi umusore nawe akazabona umusore mwiza. Niyo mpamvu hava ijambo ngo umukobwa ni nyampinga, none akagushimira aho biriya bya chéri, chouchou, aho imvugo z'iki gihe ntamenya ziriya ni iz'ibyaha. Mama, ndabizi, ngiye inama nziza kandi nzazikurikiza. Ugiye mu kibina, ubwo rero amateke uyaronge, numara kuyaronga uyagereke ku bishyimbo, ubwo nta akundi nyine ndaza ndasanga bihiye. Iyi mama, urasanga nabirangije. Udatinda. Bonsa ngakora geste nyine. Ese mwana, weho uretse noneho weho itsimbe gakeya hariya weho. Kora Mwana. geste, kora Nyine geste. urumva, ba witsimbye gakeya, none mabuja ngiye kwanza murebe ndebe ko Mbe nitsimbye hararo. Itsimbe hararo gutya mwana. None bitonze gutya mwana we. Umva weho, wa mu chéri wawe yaje kukureba. Chéri wanjye? Chéri wawe, ariko umva, reba iminota 2 urabona Mary abagukanira mwana. kandi nanjye ahita anyirukana. Ubwo ugomba kuhita iminota 2 mugahita mubirangiza, ugahita ugaruka. Yo, chéri, wow. Yo. I miss you, chouchou. Ah, yo baby, wambonye? Cyo ndakubona, uretse nta kibazo wagize. Mba nagusuye man. Chéri, siko nzi ko wagize ikibazo. Wapi? Ntabwo wakomeretse? Nabirenze wa. Cyagiye nasigaye mpangayitse, nzi ko wagize ikibazo. Nabirenze. Chéri, siko nari nzi ko utazagaruka. Wapi, njye mba nateguye. Ne nahangayitse man. No nkubuze. Nta wundi muhungu nakunda. Baby, nanjye ndakwemera kabisa. Merci. We, wagarutse sha! Kiriya gisore buretse, ariko keretse igihe twakubwira wowe ntabwo ujya wumva, nta na rimwe ujya wumva. Wowe uvuna ibiti mu matwi. Ariko se bro, gukundana ni ikibazo. Siko Gukundana nande byinshi? Uretse ahubwo mushemere ibi tubisubiremo, ko ibi ntabwo byashoboka.